nagiye ku kazi nareba rwose bugiye Imana ikurinde oya nakerewe rwose ariko kireba neza nta kibazo ndanamukunda rwose nubwo uruzamu rutavuga ariko rufite umumaro nase buyonje se runyingurira cyane nanjye ariko ndamukunda ubwo nta kibazo reka mbe nigendeye naho mukanda nareba ugenda neza ikurinde What? Banguka gwaje. Hey! Banguka dukora akazi ubundi bwihorere. Ubundi nta nubwo mukunda rwose. Banguka. Hey! Haye mise bami. Ndaje noneho ndaje umuti tuwukore kandi nakuzaniye n'ibintu byiza cyane. Urabibona nyine naje. Ndakwemera rwose. Imisi nyinshi. Cyane rwose. Cyane kwabaye mwiza. Namwe mwajya muragire kwabaye mwiza ariko rero. What? He shot you. Amavuta hasigaye wisiga nayo murambi. Oya pena yo mu Rwanda. Reka mubwire. Muri iyi minsi urumva naragukumbuye urumva nurira n'igiti ndanahanuka byihorere nje uzi ko naye mukumbuye ntanto yaza akagira vuba ariko nyine noneho yaza nta kigenda rwose ariko rwose uraje ntari rwose tunigendere byari bimeze neza namwe murasetsa What? akamubwire kwiba none yansanga ahangaha aya huvura ntacyo uraba rwose ariko ngo naho utaha nyine ngiye ngo naho utaha sibyo ntacyo He wasn't fooled. He wasn't fooled. He wasn't fooled. Don't fooled. He wasn't fooled. nibyo byiza reka mbe nicaye ahangaha iba wicaye umuntu nk'uko rwose reka tunagukuremo inkweto tubananiwe ukagira imana we hari n'ubushyuhe byehorera wakagira imana n'akazi nako kaba gakaze yewe aba wiyambaye tuzishyira hano amakuru mwirirwa yose amakuru ni meza nta kibazo rwose mbonye kirajya umunsi afite akanyamuneza rwose wajya sinzi ibintu mwamugaburiye aba yishimye mba namunezero reka mwamugaburiye ibikiza umva ibintu tuba dushimishije nk'ibiragi tukabanezeza What? emoji ikonje irahari nta kibazo wagenda ukajya kuyinzanira ndende kwirwa ariko ibintu kiragiye yaciragamo amarenga agakora aha ibyo bintu ni ibikira ndaza kuba maso uru rugo bashobora kandi ndaje ndabigenzura kandi ejo ndabikora ndamufata pe icyo nicyo ese ngo kuko ziba zasohotse karera ziba zatorotse igipangu uyu munsi ubona anakerewe ntabwo ari wakererwa ariko meze neza ariko bimeze neza nta kibazo cyane reka nihute rero ubu nakerewe iriya modoka nayitansiga mwirirwa n'amahoro yego namwe mugendana amahayane ndaje ndagufata ndakwereka
ndakaza n'itsimba ngaha akazi kanjye umunsi ndagakorera aha ndemera nshize na bag yanjye ha akazi kanjye ndagakorera ha subuka ari gutinya kamuhamagare vuba banguka yagiye banguka rwose bare kunira cyagiye humura nta kibazo rwose wanugira impungenge rwose ndahari urabizi se sheri nubundi narindi hafi umamagaye nanjye arega kubera kugukunda mpora ubu nari nitsimbye ahantu ndaje mise nkugeraho buriya rega ntacyo uzamburana humura nanjye ndahari ariko rero urabona ariko hano ntabwo wambonye neza ko wambaye neza aya ni amafaranga abona n'isaha rwose wambaye neza si bya bindi wanguriye se wajyanishije pe si bya bindi wanguriye se iyi ni ya shati wampaye ingo ko kakubereye yakubereye neza kora hano ahubwo ariko wayiguze hariya hirya numvaga aha ariko mfite ubwoba humura umva yagiye kure yagiye rwose bari ku kazi ni ikirere hari kimeze se kiriya kigiye ndagica umugongo mbe ndeba zakizanisha ndetse nzikuramo yikubita hano nuko nambaye ikote ndarikuramo sha ndarikuramo waranejeje ingo ariko nta nicyo babitwaye uri inkongoro Jesus is Lord. Arega uriya yaguhanze yaguhaye byose Will you keep quiet? ariko se wazamucitse tukigira muri ghetto mukeka muri ghetto ikibazo ariko ntacyo nazagukorera yewe tata we dore nguri Yesu! utabigenza ute kuko mare nirukire oya ngike akenge nubuze unama hasi magiziri pasi guca ingo pose Jingo na mesa nibagiye kugenda arateye ipasi ingo ameza wese yoza nani usoma cyane rwose nagutereye ngashira nta kibazo ko se ameza no waza nyama yakuye he umva pe Will you keep quiet? aho koma aya na ameza simeza konyeganyega zani pasi Chomekira ngaho korera ya meza sheri ya meza nabo ndi kuyumva neza ndaje yoreke ndama kuyimanira ariko wana meza wazanye muchiriko tanga oya ndeka ameza atagira aya meza ari kunyaganyega kunyanga nabindi bibuyera nabindi bibu oya nabo banza n'izindi nosho yamabuye yashyize he shegeza nandi mabuye ibi nabo shigeza aya mabuye zana meza hano ariko amabuye ni muyihoreye oya meza imeza kunyaganyega munzanira n'inkoni hano munzanira n'inkoni Sofuza ngaya na meza. Nasa kala meza barayafata. Sofuza ngaya
aya n'ameza baho sheri ava mbabarira genda wicara hari ntabwo mbishaka aya meza y'abanyarwanda aya meza ndayashaka kugira ngo aya n'ameza tumugenga mwana we sheri aya meza nkuriho agatambaro kuri ino meza ndateraho n'agatambaro kayo nkuriraho kuroshe kuramu vuba ndashaka kujya vuba nakerewe ku kazi cyo vuba aya meza rwaguruka ko meza